ako kazi musuzugura, iyo mirimo musuzugura muvuga ngo ibyo ngibyo ni iby'abaturage cyangwa ni ibyo, mumenye ko ari ibintu byinjiza. Bimenye nonaha, umenye ko ibyo bintu byinjiza, usibye no kuvuga ngo wabyikorera wowe ubwawe, bizakuzanira n'amafaranga aturutse hanze. Bakunze bo mu Rubohero TV, muraho, nizere ko mumeze neza. Nk'uko rero duhora tubabwira buri munsi, tugenda tubagezaho ibintu byinshi kandi bitandukanye byiza byatugira umumaro mu buzima bwacu bwa buri munsi. Usibye kutugira umumaro twebwe ubwacu, ndetse dushobora no kubisakaza mu bandi tukabigurisha, ubundi bikaduteza imbere no mu bindi bintu twakenera mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ntabwo ari ukwitaho gusa, ahubwo twakwita no ku bandi. Uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbagezeho ni gute wakwibohera furari. Izi furari abantu benshi bakunda, izi furari abantu bifubika mu gihe cy'imbeho. Furari ifite akamaro kenshi, irinda manjine. Nk'umuntu ukunda kurwara manjine, iyo wifubitse hehe na anjine, hehe n'amagiripe, kubera ko uba wifubitse. Furari igatuma ugira ubushyuhe, noneho bikakurinda uburwayi. Mureke rero dukurikire iyi video, mbashishikariza kujya muyitangira kandi mukayirangiza, kugira ngo mufate ubumenyi bwuzuye, apana gufata ibice bice. Kandi ndabibutsa gukora like, subscribe ndetse na share, mubisakaze bigere kuri benshi. Twaherewe ku buntu, natwe dutange ku buntu. Turabakunda cyane. Ni Clementine Irakarama mu Rubohero TV. Mukurikire video. Kugira ngo rero ubohe furari yawe, uba ukeneye iki? Ukenera ubudodo, ugakenera imakasi, ugakenera ndetse n'ikoroshi. Nk'uko nabibabwiye rero ubushize, nabigishije ikintu cya mbere cy'ibanze kigufasha mu kumenya kuboha ibintu byinshi bitandukanye, ariyo shene. Niba tugiye rero gukora furari yacu, turakora agashene nk'ibisanzwe nk'uko nabibabwiye. Ukabanza ugakora ipfundo. Dukoze agashene kacu k'utuntu 35, kaba rukageza kuri 35. Kaba gakwiriye rwose, gakora furari nziza. Iyo umaze kugera ku musozo rero kuri 35, urahafata ugakoraho udushene 2. Warangiza ugashyiraho urudodo, ukarenga kamwe, agashene kamwe, udushene 2. Warangiza ukajomba urudodo rwawe muri ka kantu ka gatatu, ukavanamo, wongera ukavanamo, ukomeza ugakurikira mu gakurikiyeho. Noneho ntugire akantu urenga. Komeza.
aha murabona ko tugeze ku musozo. Iyo ugeze ku musozo wa ya shene yawe rero ubigenza gute? Urongera ugakora agashene kamwe tubiri, warangiza ugahita uhindukira. Iyo umaze guhindukira ushyiraho urudodo rwawe, warangiza ugafata akadodo k'inyuma kabanza kugira ngo ukore design. Muri mwe ukuramo kabiri nk'ibisanzwe, ntugire akadodo na kamwe urenga.
wagera ahahera nanone ugafata kandi gahera, warangiza ukaboha agashene ka tubiri, ugahindukira, shyiraho urudodo rwawe, ukongera ugafatira ku kadodo k'inyuma kabanza, nta kutaruka kugira ngo utica design. Ngira ngo murabibona ukuntu design zigenda zirema. Rero iyo ushatse ukora tuvuge nka furari y'amabara abiri, ubwo uravuga ati ni wowe wiha, ushobora gukora nk'utuntu ukabara ukageza nko ku tuntu 10, ukabona guhindura ibara, biterwa n'ubushake bwawe, cyangwa se tubiri, biterwa n'uko ushaka kugenda uvanga amabara. Kuri njyewe rero ndabona uyu mweru mpagije, ngiye guhindura ibara. Ndafata urudodo rw'irindi bara nshaka, nshobora gufata ubururu cyangwa se ngafata umukara, biraterwa n'ibara nshaka. Ngiye gukoresha ubururu.
ndarupfundika muri rwa rudodo rwanjye rw'umweru ndegereje. Umumaro wa ya makase yacu rero uba urabonetse, nkate rwa rudodo rwanjye rw'umweru kuko ngiye gukomezanya n'urw'ubururu. Ndongera nshyireho rimwe, kabiri nk'ibisanzwe, mpindukize, nshyireho urudodo, mpere kuko inyuma kabanza. Nkomeze nk'ibisanzwe. Uhindura urudodo ariko ntuhindura uburyo wari uri kubohamo. Ngira ngo murabibona uko ugenda uhinduranya amabara mu buryo ushaka.
umaze kubona rero ugize urugero rukwiriye rwa furari ushaka, urasoza mo rimwe, ubundi amakasi yawe ikabona akazi. Gusoza rero dushyiraho uducunda. Shyira urudodo rwawe ku ntoki gutya, ushobora gushyiraho agacunda kagereranyije niko keza. Ushyiraho inshundute rero, uhera kuri hano habanza ushyiramo agacunda, ubundi biterwa n'uko ushaka kubigenza. Ushobora kugenda urenga nk'utuntu dutatu ugashyiramo akandi, ukarenga utundi dutatu ugashyiramo akandi gacunda.
tukaba dukoze furari yacu turayirangije ngira ngo murabibona furari ikaba irarangiye ukora bitewe n'urugero ushaka kuboha ndende cyane cyangwa ukaboha iringaniye yewe naboshye iringaniye turabakunda cyane hari mu Ruborero TV tubifuriza ibyiza byinshi tubifuriza kugera ku iterambere mureka twubaka u Rwanda rufite ejo hazaza heza rufite abantu batashyize amaboko mu mifuka ahubwo bihangiye imirimo babashije gukora ubukorikori butandukanye turabakunda ni Clementine Irakarama mu Ruborero TV naho ubutaha